hari cyo hagati y'ubwiyongere bw'abakenera inyama y'amafi n'umusaruro uboneka ku mwaka. Uyu munsi igihugu gishobora kubona toni 31 gusa ku mwaka, mu 112 zikenewe ngo kibe kimeze neza kihagije ku mafi. Nubwo biruku umusaruro nguriyongera ariko abawukenera bo biyongera kurusha. Kuba igihugu kitihagije ku mafi, Kamondo Stephanie, umukozi muri gahunda yo guteza imbere uburobyi n'ubworozi bwo mu mazi muri RAB, aravuga impamvu. Impamvu uwo musaruro ukiri hasi birumvikana, amafi ubungubu si mu Rwanda gusa, ku isi yose amafi ubungubu asigaye akundwa cyane n'abatuye isi kimwe n'abanyarwanda bari kwiyongera. Abanyarwanda mu myaka ishize ntago bakundaga kurya ifi, ariko ubungubu bari kugenda basobanukirwa bumva akamaro ko kurya ifi. Ibyo byose bituma abantu bashaka amafi cyane. Leta irifuza kongera umusaruro w'ubworozi bwo mu mazi, ariko abaturage bakoramo ntibarakangukira kubikora mu buryo bwa kinyamwuga, barakoresha imbuto itameze neza ndetse n'ubumenyi bwa benshi buracyari hasi. Ishoramari ni kimwe byitezweho ibisubizo kuri iki kibazo. Dusabe Mungu Gregoire ni umushakashatsi mu bijyanye n'ubworozi bwo mu mazi n'uburobyi muri RAB. Ashingiye ku mbogamizi zihari n'imbaraga zishyirwamo, aravuga ko igihe bari bihaye cy'uko muri 2020 umusaruro wifuzwa waba wabonetse, byo ngo byagorana ko cyubahirizwa. Nibyo hashyirwamo ingufu nyinshi, ariko ntabwo ziragaragaza mu buryo bufatika ko uwo musaruro twawugeraho mu minsi yabo, kuko twagombye kuba tuwugeraho mu 2020. Hasigaye igihe gito, ariko ikigaragara ni uko ugenda wiyongera uko ushoboye, ndetse uyu munsi hakaba hari abashoramari b'abanyarwanda batanga icyizere ko umusaruro ushobora kuzagerwaho. Hakaba hari n'abandi baturuka mu mahanga bari bazobereye gukora uwo mwuga mu bihugu byabo, ubu nabo baje mu Rwanda bakaba bahabwa aho bashobora gukorera, kandi bakaba baratangiye no kubona umusaruro ufatika. Turizera ko rero uwo musaruro nuko tutawubona kuri ayo matariki tuvuga, ariko nyuma yaho gato uzagerwaho ndetse narengeho. Uyu musaruro wose urava mu biyaga 32 igihugu gifite ibyuzi n'ubundi buryo butandukanye bukoreshwa mu bworozi bw'amafi. Hari aborozi b'amafi bakunze kumvikana bavuga ko ibyo kurya by'amafi bihenda cyane, ari nabyo bitubye umusaruro wabo. Nubwo leta ivuga ko uyu munsi iki kitakiri ikibazo, kuko mbere byahendaga kuko byavaga hanze, uyu munsi hakaba hari inganda zibikorera imbere mu gihugu. Hari ikibazo kandi cy'ibikorwa bya muntu byangiza amazi bikavira mu buzima bwo mu mazi kuhazaharira, nk'ibyabaye mu mugezi wa Mukungu mu majyaruguru y'igihugu mu minsi ishize. Ernest Munyaneza, Isango Star.